uri umuntu uvuga ngo urakijijwe sibyo kandi ndi kukubwira ko Satani ntabwo ajya atera abantu ba Satani ntabwo ajya atera abapagasi Satani tayari yaguteye niwe watumye bigenda gutyo kugira ngo usigarane n'umukozi mujye mugira oya kandi nicyo kintu azana rwose urumva rero arashakisha byaterwa n'ukuntu zikwihisha byaterwa n'ukuntu zikwigaragaza imbere y'abantu imbere y'abantu no guhisha wa wundi usiga mu rugo bibishoboye nyine ntiyabimenye ariko tujya tubona uko bigendekera uwo bafashe yagufashe sibyo kandi nta garanti ufite rwose ko atazagufata kuko guhungabana basanganywe biba bihagije mushaka ukuntu bitiyongera mwe babyeyi inshuti n'abavandimwe nabo barasabwa kuba hafi y'aba bantu b'uburyo butatu hari umugabo hari umugore hari n'abana sibyo wa mugani nakubwiye twasabye abantu muri comment w'imbeba urwiganwa rwa mushushwe rwa Mariya abana b'imbeba mu rubariro Doranyandwi arakoze cyane nibyo se bona bonye hepfo ari uwasubije nanone nyine ni kimwe na mugabo nake Jean Bosco aturwiganwa rwa mushushwe rwamaze abana b'imbeba ku rusenge rwa Mariye abana b'imbeba ku rusenge niko yari kwandika cyanya cyo ni kiri rero abandi bati byose ni batse kubwira ruri ya rugo ko Satani yarutashyemo namubonye yicaye yishimye keretse akagurukana mbaza ukuntu namubonye babonye ute umugore kuguta akagusigira umukozi w'umukobwa mu nzu uri umugabo Satani ari hari ahantu ariko abantu babyishoramo batazi iyo bajya babona abandi ku ruhande baradivorushije bakagira ngo ni byiza haseguriwe ibyo nababwiye umuntu tubona ku mihanda ntabwo ari we wa nyawe ngiye kubabwira umudivorce babona ku mihanda aho atandukaniye n'uwukuru uri mu rugo nongere nguyikaze nongere kwifuriza ibihe byiza amahoro y'Imana bane nawe wowe wakanze subscribe kuri Rwema Solutions ukaba utwumva kanadukurikira uherereye mu mpande zitandukanye z'isi reka nkwifurize amahoro y'Imana nguha nikaze mu kiganiro mbere yuko dutangira niba utarakanda subscribe nyamuneka ikande ukazogera kugira ngo ibiganiro byose dukora bijye bikugeraho umunsi ku munsi kandi neza njyuguhaye kaze rero of course nitwa Beton Sam kuri kamera za Rwema Solutions nk'abandi kumwe nk'ibisanzwe na Rwema reka muhe karibu mu kiganiro wawe ikaze urakoze mwiriwe mute iyo ruguru kwirirwanya amahoro y'Imana nk'ibisanzwe ese uza hano uturutse zanturutse kicukiro ukora yikize ukora ye bamvuye kuruhuka uvuye kuruhuka uba waruhijwe n'ikize n'imirimo y'umunsi wose na gahunda zose mbaririwemo reka ntangire nsoma comment. Ntangire nsoma comment. Comment. Reka mere mu kiganiro cya mu gitondo. Ndakurikizaho n'ikejo. Cya mu gitondo. Bampaye wa mugani nakubwiye twasabye abantu muri comment w'imbeba urwiganwa rwa mushushwe rwa Mariya abana b'imbeba mu rubariro Doranyandwi arakoze cyane nibyo se bona bonye hepfo ari uwasubije nanone nyine ni kimwe na mugabo nake Jean Bosco aturwiganwa rwa mushushwe rwamaze abana b'imbeba ku rusenge rwa Mariye abana b'imbeba ku rusenge niko yari kwandika cyanya cyo ni kiri rero
abandi bati byose nibyo bati abandi ngo bari kungira inama uwitwa Andre ngo ni nakwisubiriye kwa Gasaro cyangwa kwa Max TV ngo ibyo bintu ntabyo ushoboye ubu ni umurundi rero ati nta ma views nta subscribers uzaronka it's a waste of time ntabwo ari byo bingenza ngewe yibagiwe ko dushaka umwe yibagiwe yuko mba nshaka umuntu umwe baba benshi bakaba batatu kandi ngo ari ukugenda gake ariko tuzi ko icya kabiri icya mbere yibagiwe ko ngewe nshaka umuntu umwe babaye benshi bakaba batatu batatu rero bararenga sibyo icya kabiri urugendo rwanjye rugomba kugenda gahora ariko nzi neza ko ruzagera iyo rujya tekereza nk'aba barora baza kudufasha yabaye ntabwo ari we wenyine hari n'abandi hari andi mazina nkunda kubona nka Pambazuka TV online sibyo ntadukurikira cyane Francine wo muri Sweden ntadukurikira hanyuma reka nge no kukindi ahubwo kindi kiganiro nkwereke batatu babaye benshi none bararenze niyo ntego none ni gute uri gutumwanya wawe cyakabiri urugendo rugenda buke buke nk'akanyamasyo wenda kazadusike kibintu guhagarara kibintu guhagarara hanyuma hari ndiko ikindi kiganiro cyabanje cyo kejo n'ubyo nicyo kimaze saa 12 nicyo kimaze amasaha 15 kandi twishimiye ko twujuje subscribers 13,000 sibyo twashakaga 18 nyuma yo kugira 12,500 twashakaga ibindi 7,500 ikaba 18 mu gihe nk'iki none tubonye 500 maze akavuga ngo ntabyo ngo ntabwo tugenda gute se turagenza mano ariko turimo turagenda sibyo ikibi ni uguhagara yego kuri tageti ya 18,000 twashakaga tubonye 13 twari dukeneye abantu 7,500 none tubonye 500 duhombye ku kigero prese mwereke kuri tageti dushoboye kugira 500 tugabanyije 7,500 tugakuba n'ijana tugize 6.6% ku ijana urugendo twagombaga kugenda tugenze 6.7% ku ijana ubwo se ntabwo twagiye rimwe tugenda kabiri tugenda gatatu tugenda kane gatanu turanarenza ngo ntabwo twagiye yabipimishije iki ariko reka twemere nanone ku ruhande rwe reka tubyemere reka twemere kuko abibona nanone kuko ntidushobora ntabwo dushobora kugenda uko ashaka nanone yari maraduca intege nago bishoboka rero araduca intege kuri iki kiganiro gishya rero comment Dorothe wa Mariya arishyuza ngo lift namwemereye kugasara wansize uri he uri kucya mu gitondo nagiye kuri iki cy'ubuzima bw'ikinyoma cyo mu rugo niho nanjye narindi none Mutara Rwogera ati umugore wa gatanu uzagenda n'uwa Juste cyangwa uwa Brazil yasetse yapfuye ibitambo by'amatora abwiye nayisoma Rwema rwose nari ngukumbuye nubwo umunyenga wanyemereye kwa Gasaro TV Dorothe nari maze kubivuga wagiye utawumpaye ariko se buriya ni ikosa ryanjye ntabwo ari iryanjye ati gusa yaba abagiye gushinga urugo bose bakundaga bakakwegera ukabanza ukabigisha undatirwe uwera Rwema wanjye uraho komera umusaza nari ngukumbuye umunyabwenge wanjye nanjye ndamukunda Francoise ati imbere cyane abihaye Imana ibigo byabo uyu ni uwera Janvier ibigo byabo niko bimera iyo umwana arwaye banga ko ajya kwivuza ngo bari kwirwaza nta mpuhwe abenshi bagira kuko batabyaye ibigo by'abihaye Imana bibera mama bibenshi kandi babahaye izina sinabyaye ntabwo ari njye wari bise bagerageze bakosora ibi bavugwaho ni byinshi kandi biteye inkeke
Buda niyo mpamvu Roranyandwi atari gugira impuhwe z'umwana n'umubyeyi kandi bariya ntibabyaye. Njyewe nshaka kunyigisha ko uko umuntu asoma ibihe ni Roranyandwi nanone. Nukuvuga hari ibintu amaze kugenda abona mvuga mbere bitaraba nyuma bibona. Okay. None ati nyigisha uko umuntu yasoma ibihe. Undi yagutumye ababyeyi mutara rwegera ati umva yanaye mu shop uyu munyamakuru muhemba y'ubusa wagira ngo ntabashaka kuvuga araceceka nta nyunganizize nta bibazo akubaza rwose ateye umujinya uzitekerezeho udushakira undi nje mu sinashyizeho appel d'offre bakanga kuza. Natanga urutonde natanze itangazo nibaze duhite mundi nta kibazo use nibanta mu bishokoro bazishima we ariko nawe bamubwiye bati sinzi binaniye kubisoma hari uwamusubirijemo muri iyo comment ye ariko binaniye kubisoma Anastasia Gapasi ati nta kutagira ngo cyahe kibi ibibi ariko ntibumva pe. Turagerageje guca muri komi. Berwa TV nayo yanditsaga message gato ariko ubona ko yumvise icyo wavuze. Yanditse ngo gusiga pe. Yanditse ngo gusiga pe. Gusiga wa murongo iryo jambo yaryumvishe nyine wa murongo bamwe banga gusiga ba se na ba nyina bakisenyeraho ingo zabo. Niba rero na uje bwa mbere ugasanga turi 13,000 kanda subscribe we wa 13 n'umuntu umwe dukomeza urugendo tugana kuri 5,000,000 z'aba subscribers bafungutse mu mutwe bahumutse batera imbere kabone nubwo baba bagendesha amano ikibi nukuguma uko bari bameze. Niba ukwezi gushize kugusanga ukiri hahandi wari uri ubushize ukabeshya abantu ngo wabayeho ntabwo ari byo kibazo. Hari ikibazo muri wowe. Niba umwaka ushize usa n'urimo uyu munsi ni ikibazo gikomeye. Hano rero duhindura ubuzima. Iyo umuntu akoze subscribe amamenyera byinshi akura inama ubumenyi n'ibindi bintu bitandukanye bimufasha gutera intambwe mu iterambere ry'ubukungu n'amafaranga. Ikindi cya kabiri ahakura ibitekerezo byagutse bimufasha kuzabaho ejo kuko ejo ni habi. Urabona umuntu uri kwisabira ngo nimwigishe ukuntu bareba imbere basoma ibihe nk'ubu ndabizi ko iri zuba dore ricanye rizatinda kuruta uko byari bisanzwe cyane. Uru ruzuba rugiye kwika kabisa. Ndabizi neza ko iri zuba rizatwika cyane. Izuba ritwika gutya ari mu gitondo noneho. Igihe imvura izagwira abantu bazaba barakakaye. Ubimenye mbere nkanjye wamenye uko wabigenza ingaruka zikazaba ziremereyeho buke ugereranyije n'uko zizaremerera abadafite amakuru. Sibyo? Yego. Ni nayo mpamvu mu kiganiro cy'uyu munsi nateguye kurabona ibintu byo guta ingona za divorce bibanze kuba byinshi ariko abantu babyishoramo batazi iyo bajya babona abandi ku ruhande baradivorushije bakagira ngo ni byiza haseguriwe ibyo nababwiye umuntu tubona ku mihanda ntabwo ari we wanyawe. Ngiye kubabwira umudivorce babona ku mihanda aho atandukaniye n'uwukuru uri mu rugo. Kugira ngo bamenye ikibategereje igihe bishoye mu bintu byo guta ingo no gukora divorce. Bityo nusanga ibyo ngiye kuvuga ari byo byiza ubone ugende mu bibi bibiri hagati ya divorce n'ubuzima mbayeho uyu munsi uhitamo icyoroheje or ubuze ubwo ubayemo uyu munsi ntabwo ubuze ubwo ugiye kujya mu ko bumeze
kurebera ku ruhande ukabona abantu bakoze divorce kwibwira ngo babayeho neza ibishashagirana byose ntabwo ari zahabu kandi koko harimo na zahabu nuko simvuze yuko divorce buri gihe yose ari mbi ntabwo mvuze ngo divorce yose ni mbi ariko icyo nzi ibishashagirana byose ntabwo ari iki ari zahabu ntabwo ari zahabu ubwo rero abantu bashya rwose ni bakore kuri subscribe yego bakore kuri like niba babikunze iyi like ishobora gukorwa nyuma y'ikiganiro kuko nyine wagikunze wacyumvishe kabisa ugomba gukora share kuko ibyo wumvisemo nabyo ari ibintu by'ingenzi byo gusharinga n'abandi kuguma hano ukicecekera ukumva ibi byiza byaho ukicecekera ukabigumana bigize icyaha ni ukwanga gutabara umuntu uri mu byaha kandi ubifitiye ubushobozi ntabwo ari njye ubivuga njyenyine na bibiliya irabivuga reka dusome icyanditswe muri bibiliya icyaha umuntu aba akoze iyo ibintu abikunze akabyihererana aha sinumva ubuzi se iyo uzi gukora neza ntubikore kubera icyaha biba hehe ntabwo nzi ntabwo nibuka hano yakobo umurongo simbizi pe igice cya kane cumi na karindwi haravuga ngo ni nawo wa nyuma kabisa ngo nuko uzi gukora neza ntabikore bimubereye icyaha iyo uri kwa Rwema Solutions ibintu bikagufasha kumva urabikunze ntukoreshe ubukozi cyane ubundi gukwereka iyo ubihamijwe n'Imana iyo ubihamijwe n'ijuru urumva ibihano biremereye cyane biragutegereje ibyiza rero ni ukwihana hakiri kare kandi kwihana kwiza ni ugukora ibisabwa yego uyu munsi reka tuganire rero sibyo turashaka kumenyesha abantu ibintu umuntu anyuramo ibihe ni ibihe umuntu anyuramo mu rugendo rwa nyuma y'ubutane nyuma yo gusiga urugo ubutazagaruka nabyo ni kimwe ubwo no kubona ubuzima bwa nyuma buri nyuma y'ubutane ubwo ni gushaka hari ubutane ya divorce yo mu rukiko ntawe itandukaniye n'umuntu uva mu rugo nyine akagenda azi neza ko atazagaruka nabyo ni kimwe buriya se kuko iyo itandukanye n'umuntu byemewe n'amategeko byo ntubuzagaruka ariko iyo ugiye mukihuse ariko ushobora kugenda noneho ukagaruka hatabayeho divorce kuko ugezeyo ugasanga birura kurusha uko byari bimeze nuko mu bibi bibiri nyine ugahitamo ikibi cyoroheje sibyo ibyo nshaka kuganiriza abantu nonaha nibyo ibihe umuntu anyuramo bya nyuma yo gutana n'uwo bashakanye sibyo hari ingorane z'ubuzima bwite bw'uyu muntu sibyo ubwo rero niba mvuze umuntu watanye ari uwasigaye n'uwagiye bose biri kubareba ntibijye ku mugore cyangwa umugabo ntabwo ndi kuvuga ngo ni umugore cyangwa ni umugabo ari uwagiye ari n'uwasigaye byose birabareba hari ingorane z'ubuzima bwite bw'umugore cyangwa umugabo wagiye muri divorce cyangwa utakibana n'uwo bashakanye ariko utararengaho hari umugabo ujya wahukana bavuzwa n'iki barahukana rwose ikibazo gikomeye cya mbere bahura nacyo management yacyo ntiyorohe no kukivura bikananirana ni ihungabana ry'amarangamutima hari agahinda gakabije umujinya n'uburakari ibyo byose nta kiguzi gihari ubishyize mu mafaranga nta mafaranga waha undi ngo umujinya n'uburakari bikabije na kariya gahinda ngo biveho kandi ibintu byinshi tubigura mu mafaranga sibyo
hari ukwiheba hari no kugira isoni no kumva ufite ipfunwe mu bandi kwiheba kugira ipfunwe isoni no kumva ufite ipfunwe mu bandi aho ugenda uragenda ukibwira ko abantu bose ari wowe bari kuri abari kwivugira stories zindi ni wowe bari kuvuga baseka ngo baranze ibi bintu bigira impact nini cyane mu buzima bwo mu mutwe urumva nicyo kiba gitegereje rero umuntu waciyeho ngo he ngo at least ngo ndaruhutse ntabwo uruhutse ahubwo agahinda gashira akandi aribagara umva ibigutegereje biruta ibyuvuyemo sibyo guhura n'ibibazo byo guhindura imihango y'ubuzima busanzwe bwa buri munsi umuntu agira rutine ya buri munsi iyo ari mu rugo ari kumwe n'umugore cyangwa n'umugabo hari ubuzima bwabo bwa buri munsi babayeho uko babyuka igihe babyukira ibyo bakora bamaze kubyuka uko umunsi wira ukugenda nuko bawusoza nuko baruhuka bagatangira undi ibyo bintu birahinduka iyo bihindutse rero ntabwo bihinduka gutya gusa ngo bitagira ingaruka bigira mu mibereho iri physique uzabona bamwe babyibuha cyane batanariye yego abandi bagire stress irenze urugero urumva ntabwo bigenda gutyo gusa no mu buzima bwo mu mutwe nkuko nabihereyeho naho hagira ikibazo gikomeye cyane nuko ibyo nkaho bidahagije hakurikiraho depression uvuga ngo depression ubwo se urabivuze depression guhangana n'amaranga mutima rero yo gutandukana byiyongeraho ko abana mwari muhuriyeho bombi ntabwo bigenda uko buri wese yabipanze hari uwo basigaraho atapanze ko bamusigaraho urumva hari n'uwo badasigaraho ari we washakaga ko bamusigaraho byose n'abana turaza kujya ahubwa abana cyangwa n'amategeko cyangwa namwe ubwanyu mukananirwa kubyemeranya uri kunyumva keretse abana bari munsi y'imyaka itandatu bo nta mahitamo baba bafite urumva ntibazi n'icyabaye kwanze ariko abari hejuru ya 12 gutyo gose wibwira yuko wa mukuru uko ushaka ngo wowe uraguma hano ubwo nibo bihitiramo wenda amahirwe amahitamo bihitiramo maze amahitamo bakoze nta n'umwe ashimisha rimwe na rimwe muri abo batanye ku babyeyi ubwo rero bituma uwabuze abana yabashakaga akabura n'uwo bashakanye cyarimo agiye kubaho mu bwigunge management y'ubwo bwigunge na percentage bigeraho ntugire ngo hari umuntu n'umwe wabirepara ntawe uhari uri kunyumva abantu rero bakunda kuvuga ngo Imana iraza kubirepara Imana ntabwo ikunda divorce nta n'ubwo iyemera niyo mpamvu ubona abantu batanye rwose ubuzima bwabo nyuma burushaho kuba bubi cyane Imana ntabwo ibiburimo uri kunyumva kumva cyane haza rero ingorane z'ubukungu n'amafaranga ahantu mwari mutuye niba hari mu nzu yanyu ntabwo mukiyirimo mwembi hari uwayisohotsemo icya kabiri bijyanye n'amategeko uko mwasezeranye mu gucunga imitungo yanyu hari igihe mubigurisha amafaranga ari likide ntashobora kuvamo indi nzu ntibishoboka at least ugiye ahandi hantu mu bishokoro wenda byakunda ariko imibereho iri bugorane ahantu mwahahaga muri babiri buri wese agiye guhaha rumwe kandi ubushobozi bwo nta kiyongereye ahubwo byagabanutse cyane kubera uwo muvurungano wo gutanga ni ukuvuga ngo ibijyanye n'ubukungu biraza kukugora cyane hari ugushaka akazi muri CV abajya gushaka akazi hari ahantu bakubaza ngo niba warashatse ngo stati yihera etat civil
eta stade civile yawe ngo warashatse urubatse urisingo ugomba gushyiraho divorce hanyine none waratandukanye n'uwo mwashakanye uyu muntu uri muri HR HR bivuga iki Human Resource Management abashinzwe abakozi muri iyi company abashinzwe iyo recruitment psychologically nabona muri CV uyu muntu yara divorce utekereza ko atangira gushira ku munzani utekereza ko iyi candidature ari nziza nkuwanditseho ko ari Marie utekereza kuyi kandidatira yakira nkuwanditseho ko ari umupfakazi cyangwa singo byose aratangira kora imibare bitewe n'icyo ashaka tujya amahirwe yabonye yuko nyiru gutandukana wenyine agera mu bantu akifata kwa kundi navuze nashaka gusubiramo ubishaka nasubira inyuma aho gatoye yego none se aba ba Human Resource Management ba HR aba ba Human Resource Managers nabandi bashinzwe gutanga akazi na ba boss bo muri icyo kigo wibwira judgment yawo ari iyihe kuri CV yawe handitseho divorce handitseho umupfakazi it's okay nta muntu determine ko umuntu agomba gupfa ahanditseho single nabyo birumvikana ariko ahanditseho divorce biragusaba kujya kwisobanura batanaguhamagaye abenshi muri gukora CV yabo agira ngo état civil ngo urakosha aho biri ngombwa wagera kuri divorce nyine ugakosha ukumva habuza akazuba shyiramo ibisobanuro uri kunyumva hahita habura umwanya wo gushyiramo ibisobanuro kandi wumva ugomba kwisobanura buri burukuhuye n'umuntu n'ubusuhuje wumva ugomba kumubwira ibyakubaye hakazi ingorane rero z'imibanire hari imibanire yawe ubwawe n'uwo mutandukanye zero n'ibice 9 ku ijana nibo bashobora kubana uko bikwiriye 99 n'igice kimwe ku ijana birananirana kongera kubana uko bikwiriye n'uwo mutandukanye ntabwo bishobora abantu bakeye ku buryo bibaye byiza umuntu yakwisubirira mu buzima bwa mbere yo gutandukana undi kubwira abantu bumva uburemere bwabyo nta hantu uri bumuhungire kubera yuko mufite ibyo muhuriraho cyane cyane abana sibyo abana nabo turaza kubageraho ibibazo mu mibanire yawe n'inshuti mwari musanzwe mufite inshuti se kane zije gute inshuti mwari musanzwe mufite uko mwabanaga mutaratandukana mutatandukana n'uwo mwabanaga sa nshuti musanganywe n'umuryango yego ntabwo mwongera kubana nkuko byari bimeze mbere management y'iyo crise ntabwo yoroheye uwatandukanye n'uwasigaye ari uwagiye n'uwasigaye ntabwo byoroshye judgment y'abantu hano hanze ibirukwayo ibigenda nuko wabipanga kose wakwisobanura warorera bafite uko babipanga management y'iyo umubano mushyashya n'abo bantu rero biragoye cyane abenshi cyane bakora abandi bantu bashyashya izindi nshuti nshyashya or ku kigero cy'umuntu wari wubatse urugo gukora inshuti nshyashya biragorana inshuti zihera muri nursery school byakererewe muri primaire muri secondaire ho biba byarangiye rwose sinzi niba turi kujyana cyane turi kumwe hanyuma ugomba gushaka rero ubucuti bushyashya muri icyo gihe uba wihebye no kubera ko ubwigenge bwawe n'ubwisanzure ku bantu buba bwarayoyotse ntabwo bi ibintu byoroshye abenshi bashaka inshuti bisa byabayeho bahuje ikibazo kandi ntabwo mwahuza ikibazo rwose kubera icyo bita amarangamutima ba buri wese arakubwe kwiyereka uko atari uko bitameze kubera ko uko bimeze biri mu rugo mu cyumba yego eh
nibyo nkunda kubabwira kiri bugihanze nuko mwatandukanye nawo mwabanaga gusa yego eh hanyuma hari kiciro cya ibibi byose by'ubutane nibyo ngiye kuvuga sibyo hari ubwiyengere bw'ibibazo by'ubuzima ibibazo mwashoboraga gukemura mwembi muri kumwe bene kuri bwa bushobozi no ku bushobozi ko ntabwo bwiyongera ahubwo bwo bwatakaye hanyuma ibibazo byo birakura cyane bikanabyibuha bimwe bigatumaho nabibyara byahari bikabyara nibindi bikica eh bikicara ngo ntabwo tuhava ngo uradukemura wanzu kunze urumva eh hari ukuba mu buzima bwo kwiheba igihe kirekire utazi igihe kizarangirira ugatangira kurambagiza uzabona bamwe abasore bihindura abasore abagabo bamwe bihindura abasore abagore bakihindura inkumi kugira ngo icyo kintu cyabaye kitamenyekana kugira ngo ashobore hari kubona uwundi muntu kuko uhora ufite ikintu buze kandi ucyumva ubifiringa byabindi bavuga ngo urubavu rwanjye noneho uhitirwumva nta rurimo rwanyarwo ruriya rwo rwa hano hano ukahakora kabisa ukumva nta nuruhari kumva harimo umwobo ukumva harimo umwobo kandi buri wese nta n'umuntu n'umwe wakubwira igisubizo cy'ukuntu ruzasubiramo uzi kujya gusenga n'Imana ukumvira cecetse kamera ngo umuntu uvuze ngo ese Imana uranyemera no gusenga ujya Imana ukumvira cecetse hanyuma hari ukunanirwa kwiyubaka mu buryo bw'amarangamutima nakubwiye ngo amarangamutima arashenjagurika cyane hanyuma kandi bikura buri munsi ku buryo ntifuza ko icyanyuma kikubaho cyakugeraho aricyo kwiyahura uzabona niyo finale kwiyahura sinifuza ko byagera kuba divorce ariko ibibanziriza icyo byose bibageraho kwiyahuza ibiyobyabwenge inzoga n'ubusambanyi n'ibindi kujagarara ku buryo buri wese nyine bimugaragarira urikumva abana bahura n'ihungabana rikomeye mu marangamutima yabo ntibazi ikijya mbere urumva kandi ababyeyi batangira buri wese ku ruhande rwe kubateramo ngo nyine numva kwangisha undi yego nibyo biba hanyuma bakanabarwanira mwebwe bana mugomba kuba banje undi nawe mugomba kuba banje abana bo nta mahitamo bafite bikabagora bahura n'ubwigunge bukabije aho baba bari hose niba bari kwa nyina bifuza kujya kwasa ibyo bagerayo bakumva nanone baragaruka kwa nyina bagahora muri iyo dilema cyangwa hari n'igihe n'umubyeyi abana baba bari kwa nyina bashaka kujya kwasa umubyeyi akanabyanga nabyo bibaho ariko ibyo biba bizagukoraho mu gihe runaka ibyo biba biza uburyo bwiza uyu mwana uri mu bibazo mureke amanaging ibyo bibazo uko umubiri we ubyumva n'ubwenge bwe bumubwira n'ubyitambikamo ugashaka ibyo yatekereje byo byiza ugomba kumurebera nawe ukareka kwikunda ukareba niba inzira ari guhitamo ari mbi nibwo wamubuza ariko umwana ushaka kujya gusura nyina cyangwa se ukamubuza urimo gukora ikosa rikomeye cyane uzicuza mu gihe cye azaba yamaze gukura hanyuma abana babura inkunga y'umuryango n'inshuti ubwabo bagahorana urujijo mu mikurire yabo mu mibanire mishya no kubura umutekano w'amarangamutima yabo bitewe n'uruhande baherereyemo n'uburyo bari bubane n'abantu bo hanze bari basanzwe nabashya bagiye kuza hanyuma ni gute umuntu yasohoka muri ibi bibazo by'ubutane sibyo abantu baba bakwiriye aba divorce baba bakwiriye inkunga mu bijyanye n'amarangamutima inkunga yo kumanajinga ibyo bintu ibyo bihe bari kunyuramo kandi si igihe gitoya cyane ikibabaje muri ibi bihugu byacu aba bantu se turabagira aba bajyanama turabagira usibye nkanje abantu bitoraguriye ku mihanda aba babahe ni hehe baturangira muturangire
muri comment mutubwire mukunda kudufasha mutubwire ahandi hantu twakura abantu batugira inama igihe twahuye n'ibibazo by'ubutane tujye tuboherezayo sibyo kuganira n'abajyanama bihungabana abo twita abapsychologist n'abatherapist ni ikintu kingenzi cyane none ntabahari ntabahari aho babonekanaho sinzi ko byoroshye kubaccessinga cyangwa se byanakoroha n'ubushobozi bwo kubishyura ntabwo byoroshye sibyo igikenewe hubwo ni ukubona inshuti n'umuryango bakakuba hafi kandi aba baragutererana cyane rwose ndi kuvuga reality y'ibibo abakakubaye hafi ni inshuti n'umuryango kandi bo baragutererana cyane rwose umugore wagiye mu rugo iwabo yasubiye mu rugo bahita bamwita igishuba ziko bakamwubakira n'akazi ku ruhande ntabwo ntabwo byoroshye kwabona n'ahantu ho kuba mu rugo nkuko yari ahari akiri umukobwa sindabona rero umuhungu we wasubiye iwabo barahari bake simbihakanye ariko niba hari aho umuzi tubwire muri komi avuge n'izina ze kwiyubaka mu buryo bw'ubukungu umuntu ashobora gushakisha indi mibereho nko gushaka akazi karuta ko yari afite mbere niba katatakaje ko yari asanganywe hanyuma akamenya gucunga neza ikitwa ifaranga noneho kuko benshi siko bigenda ahubwo adepansa menshi aruta nayo yari afite nayo bakoreshaga akiri mu rugo kubwa ibiyobyabwenge inzoga no kwiyahura mu bagore n'abagabo by'ibijyanye n'ubusamba ibi bitemba ubukungu bw'uwo muntu watandukanye cyane hanyuma abantu baba bashinzwe gukorana n'abazi ibintu by'ubukungu ibintu by'amafaranga kugira ngo bakugire inama nyine yuko umuntu watandukanye abana n'amafaranga ntabwo ari ugupfa gusohoka ngo ujye imihanda no ntibikunda ntibikora bikora mu buryo bukubangamira kandi wowe ntubu bibona ako kanya umuntu agomba kwiyubaka mu mibanire agashaka inshuti nshyashya cyangwa se akasigasira umubano w'izo yari asanganywe kuko ntushobora gusubira uko wari umeze twabibonye haruguru ntabwo umubano wari ufitanye n'inshuti wongera gukomera ngo ukomeze ushinga imizi nk'uko mwari musanzwe nabyo birahinduka bamwe barakwanga abandi baherera umva uruhande wowe washakaga ko bajya mu sirwo bajya ni bake cyane nibo baherera ku ruhande wowe watekerezaga abandi bakajya ku rutaru rwawe abandi bakaburaho bajya kuko nabo bafite uko babyumva ariko bafite uko babyumva kandi ntiwabibahingamo ubwo rero icyo bivuze ni iki ngiki sibyo mu buzima bwo gutandukana abagore tubanza abagore bashobora guhura n'ingorane nyinshi cyane zitandukanye nk'uko tumaze kubibona haruguru ariko cyane cyane muri Samari turavuga ihungabana ry'amarangamutima no guhura n'akababaro n'ubwigunge bwinshi kugira urujijo mu byiyumviro by'ubwigenge bushya ubugiye kukarubanda wanareba nabi ukagera no kukawusunzu kandi umugore utagira umugabo we ikibazo gikomeye rwose imbwa zose zumva zimufiteho access sibyo hanyuma abura ubushobozi bwo kwiyakira mu buryo bw'amafaranga ntabwo ari benshi baba bayafite ni nayo mpamvu biyahuza amabi yose ashoboka kugira ngo babone amafaranga kugabanuka kw'inkunga y'umuryango n'inshuti twabibonye haruguru no kunanirwa kwita ku bana ku buryo bukwiriye ntabwo bushobora kubitaho nk'uko byari bimeze ataratandukana hanyuma gusaranganya abana n'uwo mwatandukanye ibi twabibonye kubarwanira buri wese akumva arabe undi akumva arabe no kubateramo ibyiyumviro n'ibitekerezo bya buri umwe ni ikibazo kigoye mu kujera bahura n'ibibazo by'ubuzima bwo mu mutwe nka depression na stress birenze urugero bose abagore badivorushije ni bake cyane uzabona baragumye uko bari bameze physically abatarabyibushye cyane ngo bikube karindwi barananutse birenze urugero ku buryo umuntu yibwira indwara barwaye muri side zombi bikagushobera urumva
hari ukugira ipfunwe nabivuze no kwiyumvamo ubusembwa kubera gutandukana kumva iryo zina wiswe umudivorce hose no muri church mu rusengero aho baguhindura rwose batuye si wewe ejo bundi wari uri kurahira ngo nta kizabatandukanya ngo uretse urupfu cyangwa Yesu agarutse kuva kuri pastor kugera ku mudiakoni n'umuzamu kingura ku irembo n'abakoropa bose bagufataho ijambo kandi ntacyo wabihinduraho kandi amajambo bagufataho ntabwo ari meza nuri uza kukubwira ngo ihangane my friend arakubeshya by default kugira ngo wikomeze neza bifate kwa kubeshya kabone nubwo yaba yakubwiye ngo wihangane bivuye mu mutima we kundi bayo umutima we bifate kwa kubeshya abantu ni babi sibyo yego uze kureba ukuntu bari guserebura kwa Ezekiel ariko siko byari bimeze abantu bishimye cyane urebye abari nagerageje ku muri comment gushaka umuntu uri kumwihanganisha namubuze ndiyamamwe sha hamahamwe muri comment ibiganiro biri gucaho byose ni cyo kiganiro kiri kuvugira uyu mugabo wahindutse umusore neza ahubwo bari kuzura n'utuntu twa kera n'utundi twose tutari ngombwa bakazi bakamurunda hejuru cyakora mbonereho kugaya Pastor Claude yahemutse cyane rwose ntabwo yagombaga kubashyira hanze n'iriya kamera cyo biti faranga peka butike iriya ngo ni butike kabisa ngo ya umugore yahombeje wayibonye nayibonye kabisa gararangura nga iyo uriya mugabo yibereye hanze yiyambariye dukote twafashe na mikorofone abantu bakunda kwihisha mu dukote n'utu mikorofone n'uturinete ukuntu bazira kubashyira imihanda muri ghetto aho bataha ni ibintu bibi cyane korode yahemutse urumva ariko sinzi uriya ntago ndi gutekereza ko binanone atari byo sinzi impamvu aho bafotoye ari mukundi ari iwe ariko bikaba ari ibintu biri hagati ya macha muretse nyine tutarajya n'ahandi hantu hari ahantu bafotoye ari mu nzu araramo niwe yego sibyo tubigereranyije n'ubuzima bayeho ku mihanda ntabwo bimacinga they don't mix ntabwo bimacinga rwose habe na gaso uko ngize ikintu gituma mbitekereza se ugomba ubuzima bwiza sibyo ubwo ugaragaramo ku mihanda reka bari bwo nabwo bugaragara mu rugo sibyo nibyanga garagaza bumwe oya iyo uri kugaragara ku mihanda neza cyane kandi waweho ari bibi cyane icyo bisobanura ni iki kandi ni kosa rikomeye mu bakurikiranirwe ma solutions mu bashaka gutera intambwe bajya imbere uri kubaho ubuzima butari ubwawe vuga uri kubaho ubuzima butari ubwawe ukoresheje amafaranga y'abandi ukoresheje amafaranga atari ayawe ukagura ibintu bidakenewe ukagura ibintu bidakenewe ari yamwe makostime n'inkweto n'amasaha n'amatelefone none se ntabifite sibyo ukoresha amafaranga yandi atari ayawe ukagura ibintu bidakenewe kugira ngo wempressione abo ku mihanda bakureba kugira ngo wemeze abakubona bose twagera mu rugo rero tugasanga bimeze kuriya biriya bintu ni ibintu bibi cyane ntabwo ushobora gutera intambwe ijya imbere ubaho kuriya kandi buriya uri gishusho yari mu rugo buriya iyi niyo yahaye abantu motivasiyo yo kuvuga byatare ni impamvu comment zabaye nyinshi ni ibintu korode yakoze niyo mpamvu korode ni umuhemu rwose ariko ubukuke ataramubwira ubwo ujya ataramubwiye ati basi ubu nawe niwe uje kunshira hanze kweri ufatiranye mu bibazo za kuwe comment bisanzwe gukora ibiganiro uterekanye mu mbere no muri saro banakorera n'ikiganiro muri saro nibutse kubwira ruriya rugo ko satani yarutashyemo namubonye yicaye yishimye keretse akagurukana mbaza ukuntu namubonye
umugore kuguta akagusigira umukozi w'umukobwa mu nzu uri umugabo satana ari hari ahantu nyabanweje kabisa mu kinyarwanda bavuga ko nta nkota irara mu nyama urumva yirinde cyane rero yirinde cyane njye w'ikintu nari gukora ni uguhita nsezerana n'umukozi buzize ikisi tawiruka mu mukozi ugasigarana ibibazo birindwi bitari bihari bishyashya muri bingahe mu byari bihari ariyo ngeraho birindwi ariko se umukozi wabo oya urumva niba uri umuntu uvuga ngo urakijijwe sibyo kandi ndi kukubwira ko satani ntabwo ajya atera abantu ba satani ntabwo ajya atera abapagasi satani tayari yaguteye niwe watumye bigenda gutyo kugira ngo usigarane n'umukozi mujye mugira oya kandi nicyo kintu azana rwose urumva maze n'umugore uri mu rugo atagiye abakozi n'aba boss baragira uravuze ngo umukozi yamwirukane ahubwo sinzi icyo yaba ari kimara niba nawe akijijwe yigendera akirikara ajye gushaka kandi kazi urumva igikurikiraho ni ukugira hagati yabo bombi nta minsi itatu yashira nta yashira urumva satani namubonye yicaye rwose ageretse akaguru ku kandi ati ari gutegura neza uzi icyo rero umutima yawe ugera no mu bibazo ntabwo wowe uzi satani ati se n'ubundi ko ubundi umugore ko agiye banshinja ubusambanyi ubundi ndaramira iki si nibyo byose ko mubwira ati ubundi se wakwigiriye ko ari ahandi ko ibyo bavuze ari byo biremereye ibiri mihanda nibyo biremereye kandi hano dore muri babiri noneho nta n'undi muntu uhari none se ntiyavuzweho gutanga telefone yego ntiyavuzweho gutanga imashini se idoda nta bihumbi ijana na mirongo itanu se twumvise satani araza akamubwira ati biriya nibyo biremereye wa kantu kandi hano aha nta n'umuntu uhari wo kubishyira ku mihanda nuko azi atuzavuga ati ntari kwirukana umukozi se muzize iki mureke yigumira hano mujye irya mukuru rirakinda sibyo hanyuma hari ukugira ipfunwe cyangwa kwiyumva mu busembwa kubera ko watandukanye n'igizi n'ubusembwa ubwabyo nyine ubyiyumvamo maze ukabigira n'ibyawe uba byo kabisa aho unyuze rero hose bikakubera ikibazo ukagira ubwoba ugahorana ubwoba bwo gusubira mu rukundo cyane cyane none yaza akambera mubi cyane kurusha uriya ikibazo gikomeye cyane abatandukanye bagira iyo bashaka gukora iyindi relationship nshyashya none yambera mubi cyane kurusha uriya dore n'abanyarwanda ko babivuga ngo umuntu yirukana umugore ugugu n'igufa akaza n'urimira bunguri kandi agapfunyika ka kabutindi ko nako ngo bakarenza urugo kakagusanga muri saro kuba wenyine mu rugo byo ntabwo biri grave cyane kugira ingorane no kwiga mu kumenya uburyo bwo kwiremera ubundi buzima n'andi marangamutima mashyashya uri wenyine guhura n'amarangamutima yo kwicuza cyangwa umujinya ku byo wahuye nabyo ugasanga burakariye abantu bose ugashaka abo wegekaho ibibazo wagize ni bimwe mu bintu umugore ahura nabyo tugiye ku mugabo n'umugabo nawe nuko ahura nabyo nk'uko abagore baba bahuye nabyo akababara k'ubwigunge guhorana uburakari no guhangana nabwo n'umujinya no guhangayika kugabanuka kw'amafaranga mu rugo kubera ayo utagaguza hanze urumva kumva kuri butahe wihamagara nta mwana uri busange mu nzu yewe niyo yaba hari ari we wabasigaranye ntabwo uko bagufata ariko bagufata ukiri kumwe na nyina wa ni ibintu bikomeye cyane bibiri iyi nzira abantu bari kwirukiramo dore ko ari benshi ejo bundi nagiye ku rukiko nsanga muri uyu mwaka wonyine abantu bari batandukanye muri uyu mwaka dore turi mu kwa gatandatu bamaze kuruta ab'ubushize bamaze kurusha hashize amezi atandatu ntabwo ndi gukora iki kiganiro kuko nshaka kwinezeza ndi kurangira abantu
ibyo bari busange mu nzira bari kujyamo. Hanyuma hari kunanirwa kwita ku bana nk'uko bikwiriye, ntabwo bigushobokera rwose. Kandi si wowe wenyine guhura n'ibibazo by'ubuzima bwo mu mutwe, depression na stress. Abagabo nabo barabigira bakajya kwiyahuza inzoga, amatabi n'ibiyobyabwenge n'iby'ubundi buryo ntazi, n'abandi bagore n'indaya sana sana, kuko ntabwo umugore muzima wamutereta ngo yemere uri mu divorce ujya mu ndaya atabizi. Narabanza gaperereza. Ntabwo umugore apfa gufungurira umugabo abonye wese umutima. Urumva rero arashakisha, byaterwa n'ukuntu zikwihisha, byaterwa n'ukuntu zikwigaragaza imbere y'abantu, imbere y'abantu no guhisha wa wundi usiga mu rugo. Bibishoboye nyine ntiyabimenye, ariko tujya kubona uko bigendekera uwo bafashe. Yagufashe sibyo, kandi nta garanti ufite rwose ko atazagufata. Hanyuma hari uguhorana n'ibibazo byo gucunga umutungo w'urugo, nabyumvise kuko uhita ugira ingwe eshatu. Hari ruriya mwatandukanye kubera abana, hari urwo usigayemo, n'izindi ujya kubaka ku ruhande. Ikibazo gikomeye cyane. Hanyuma ugira urujijo muri emotions, mu mitekerereze ni n'amarangamutima mashyashya ya nyuma yo gutandukana. Habamo urujijo, uhura n'ikibazo rero cy'imibanire mishya n'abandi uri gutereta, bose bagera ku kantu ko watandukanye, bikaba ikibazo cyane gikomeye. Usibye Imana yonyine nyirimpuhwe igoboka abatandukanye, ikaza ibindi byose upfundika ni nko kuvomera mu rutete. Ntabwo bikora. Imana yonyine niyo yagoboka abatandukanye ikabaremera ubundi buzima bushyashya. Ibindi byose bo bagerageza gupfundika ntabwo bikunda. Ndabizi muri komenti bari bwange kuvuga, bamwe bampamagara, abandi bandike inbox, ariko abatinyuka mu batandukanye muzi, mubatubwire, mutubwire uko babayeho twumve. Sibyo? Ha, noneho rero turebe kubana. Mu gusoza. Sibyo? Ubuzima bw'abana babo babyeyi bombi batandukanye bushobora guhura n'ingaruka nyinshi, haba mu buryo bw'amarangamutima, imibereho yabo n'imibanire yabo ubwabo n'ababyeyi bombi. Hanyuma ikiza cyane cyane ku isonga ni ihungabana ry'amarangamutima yabo. Bagira ubwoba n'akajagari mu buzima bwabo bwose, babura umutekano, bahura n'urujijo bwo gutinyuka ejo bizaba bimeze. Bananirwa kugendana n'iyo n'impinduka zibaye, ntabwo biborohera. Bahindura imibanire, bagahura n'ubwigunge bukomeye, bananirwa kwiga neza. Mbe n'aba bana ku ishuri wapi? Ntabwo bishobora kwemera, nubwo baba bafite ubwenge bumeze gute, ntabwo bikunda. Biyumvamo umubabaro, bakabura umutekano mu bijyanye n'amafaranga. Ayo babonaga mbere ntabwo ariyo babona. Sibyo? Hafi yo kubura yo na make hubwo. Urumva? Bagahura n'ibibazo byo kubona inshuti, uruvugo, ikintu uruvugo n'urucantege hanze, baravugwa ababana ku buryo bibakundiye nabo bakwihisha cyangwa bakajyaho batazwi kabisa. Nabone ntabwo ubushobozi bwabakundira bwo mu mufuka. Bibakundiye icyakoroha ni ukwihisha, ntibimenyekane ko bavuka hariya hantu. Biruta kuba bizwi. Kunyumva? Iyo management rero ku rwego rw'umwana biba yoroshye. Niyo mpamvu ubona tugira imbobo nyinshi ku muhanda.
nukubera management yaranze y'ibibazo ndi kukubwira hari uguhindura gahunda y'imibereho urumva hari ukujya mu muryango mushya kubagize amahirwe nanone na mahirwe yahe none se ntibajya kwa mukase ubwo ndavuga ubwo nari mvuze kubatawe mukase se mu kinyarwanda ni umuntu mwiza kasi ntabwo ari bose ariko nyine harababari ntabwo ari bose turi kuvuga en general mukase ntabwo ari mwiza mu kinyarwanda urumva hanyuma hari ukugira ikibazo cyo kutizera ababyeyi byanze bikunze haba harimo ikibazo hakaza guhura n'ibibazo byo kumva guhorana uburakari bafite umujinya nabo umujinya wa bombi ababyeyi bombi nibibavuga wimukira muri bo witeranije n'umvu kubye kabiri sibyo bikabaremerera cyane bakura mu buryo budasanzwe ariko mu biba negative urumva babura urukundo rwa buri munsi rw'ababyeyi bakagira ikibazo cyo kwiga gukemura amakimbirane no guhura n'amarangamutima yo kwishinja nk'aho ari bo babigizemo uruhare nk'umwana wigeze kumva se cyangwa nyina abwira undi ati iki cyane akabyumva none akaba iyo skandali yo gutandukana biba bibi cyane bagira ibibazo byo kubana neza n'abandi ku ishuri cyangwa aho baba n'ahandi bahurira n'abandi benshi sibyo ntibashobora kwiyitaho mu buryo bwiza aba bana baba bumva kubaho nta kintu bimaze bagira impungenge z'umutekano mu mitekerereze yabo n'amarangamutima hanyuma bahura n'ibibazo by'ingaruka z'uburere usanga ari abana nyine barezwe nabi bigaragarira buri wese sibyo umwanzuro n'inama kuri bose sibyo umugabo n'umugore bagomba kumenya yuko gutandukana ari ibintu bisanzwe bityo nta mpamvu yo kubijyamo igisubizo cya mbere cyiza gutandukana nta kintu gishya gihari ni ibintu bisanzwe kandi kwa Rwema Solutions twigisha kubaho mu buryo budasanzwe ibisanzwe biraciriritse n'abandi bose barabikora kuki wowe wabikora kandi ushaka kuba uburyo budasanzwe ese umubano mubanye nubwo ari mubi nta kote positive bifite nta ruhande rwiza bifite kabone nubwo arirwo rwaba ari rutoya ariko tukarubyaza umusaruro mwinshi cyane uburizamo biriya biremereye kuruta kujya mu bisanzwe sibyo kwiyitaho ni ikintu cy'ingenzi cyane kubo byananiye bagafata iyo nzira twabonye yuko physically na mental health byose ni ibibazo ni ingorane kugira ngo ubashe kubinyuramo rero ugomba kwiyitaho ku buryo ku rwego ruhanitse sibyo ugomba gushaka inkunga n'ubujyanama mu bandi bantu b'inzobere sibyo kwishakisha mu buzima bushya ugomba kubishyiramo imbaraga kugira ngo ugire indi sura abantu babona noneho byibura bavuge ngo atiristi kuko ibyo bavuga muri rusange nanone ukwiriye gukora uko ushoboye bakavuga ngo atiristi niba nuri yawe dore aho atandukaniye n'abandi sibyo abana bashobora guhura n'ibibazo byinshi nyuma yo gutandukana kw'ababyeyi babo bakwiriye kubafasha rero kuguma bafite umutekano no kumva bakunzwe kuko ari byo by'ingenzi cyane hanyuma mu miganirire mu biganiro ugirana n'abandi haba hano ku mihanda turabibona rwose ko biri mediocre iyo umuntu aje kwandagaza uwo bashakanye bagatandukana biriya bintu biri mediocre cyane nabonye
niba ari kwisezerano umugore gisenye nyuma y'umwaka none ukwezi kumwe babonye divorce arimo aratakamba nuko uri mugabo mbabarira dusubirane yego se baragabanye byose urumva baratandukanye hashize ukwezi aza kumwanika imihanda umugabo aricecekera nyuma yaho ni uri gutabaza kandi nanone nuko uri mugabo narahemutse mbabarira ntabwo biri bukore wa mugore we ntabwo biri bukore ukwezi ni gutoya cyane ntabwo biri bukore gusa ni intambwe nziza yo kubona ko wishoye mukaga mukaga sibyo iyo cano nabibonyeho ni iyihe mwuka byaramo reka ndebe ko ari isezerano ntabwo mbyibuka kuko dukwiriye guha abantu reference baze kujya kureba ukuntu ari gutakamba avuga ngo rwose mugabo mwiza tusubirane ntabwo biri bworohera abantu reka ndebe ni cano yo mwiyoboka amana byanze bikunze isezerano reka ndebe ko ariyo ishaniyo niyo pe title iri kuvuga ngo umugabo wanjye ndamusaba imbabazi naramusebeje nabivuze nshaka kuruhuka kimazeho amasaha 17 ikiganiro gifite views igihumbi na 600 uyu mbona wambaye ikote yego afite na bibiri yasa yego turebe yego nuwo rwose nuwo n'umuntu ubona ashobora kuba atwite ari kuri tambunere zizi ukuntu mbibonye umva njye ndi kuvuga ibintu dore de republique ntanze urugero sibyo ntanze urugero rufatika rw'umugore nabonye ku isezerano TV mu kiganiro kitaramaraho umunsi ari gutakamba ngo arashaka gusubirana n'umugabo bakoze divorce urumva hanyuma aba bana bakwiriye kugirana ibihe n'ababyeyi bombi mu buryo butabahungabanya kuko guhungabana basanganywe biba bihagije mushaka ukuntu bitiyongera mwe babyeyi inshuti n'abavandimwe nabo barasabwa kuba hafi y'aba bantu b'uburyo butatu hari umugabo hari umugore hari n'abana sibyo hakaza rero buri muntu mu mwanya we no guhabwa igihe ntuvuge ngo nta gihe ufitiye bene aba bantu bakwiye kwitabwaho bihagije na buri umuntu wese bitabaje haba mu buyobozi n'inshuti zisanzwe mu idini basengeramo muri rusange aba ni abantu baba bari mu kaga no mu makuba akomeye cyane ngo rero reka dusoze tuvuga ko gutandukana ari urugendo rutoroshye kandi rugoye aba bantu barimo gusiga ingo bari kwishoramo ikindi ni intangiriro ntabwo ari intangiriro y'iherezo ry'ubuzima cyo bagomba kumva babigiyemo nabo ntabwo ari itangiriro ry'iherezo ry'ubuzima ubuzima bushobora gukomeza nubwo biba bigoye cyane kuruta kwigumira uko bwari bumeze kuko nubwo bababwira ngo urugo ruto ngo ni ijuru rito nta paradizo iri muri nta rugo ruri paradizo muri iyi si ntibazababeshye ijuru rito byose urabyemera ntabwo mbyemera nyine sibyo abana rero bagomba kwitabwaho cyane cyane byihariwe n'aba bantu bombi sibyo umugabo n'umugore ikintu bagomba gushyira imbere ni uko bagomba kumenya ko Satani ari we wabasenyeye kandi ko nta cyiza azakongorera na kimwe nta cyiza azakongorera na kimwe kabone nubwo uzumva biryohereye mu matwi nibigera mu bwonko bizarura ni uguhora wumva amajwi akuganiriza ukayitaho cyane ukayasesengura kuko aho aturuka cyane cyane ni kuri Satani ushaka kukurangiza buri ntashobora kugusharirira kandi ashaka uko uyumva sibyo nkubwira nyine abaza akakuryohera kandi aya magambo akuryoheye mu butane ntuyaha agaciro cyane kuko akenshi waturukaho ni mubi sibyo yagera mu bwonko biragusharirira kandi ubusharirira arushaho kukurangiza kujyana igihe none nibyo ushaka se
murakoze gukurikira Rwema Solutions ikiganiro kibagirira akamaro kandi mu gisangize abantu bose byibura muri miliyoni 50 z'abavuga ururimi rw'ikirundi n'ikinyarwanda miliyoni 5 bakirebe bumve cyane cyane abantu batandukanye turabashaka muri comment baze bavuge ko hari icyo nababeshyeyeho abari kwishora mu butane nabo babe bagize ikimenyetso n'ubuhamya bwo kubahamiriza abamenye neza ahantu bagiye kuko in the end ibyo babona kuri uriya mu divorce ntabwo ari byo ni yindi maje yakoze bari kureba indani mu rugo rwe niho hari ukuri kandi ntabwo bikorohe kujya keretse ngiye utunga y'igitoroshe cyamurekure mugira ibihe byiza murara haryana abari mu Rwanda no mu Burundi no mu gice duherereyemo ku murongo muganda hanyuma ababuke abo bukeye za Canada yo za America namwe rwose munyaruke mujye guhiga mushaka ubuzima turabakunda bye bye naheje mu gitondo.